Salama salama. Bimeze neza. Fresh fresh kabisa. Amazina harya ngo ni Indera? Njye nitwa Bazatsinda Innocent, nagumeje mbikubwira kuva kare. Azatsinda Innocent. Innocent. Azatsinda Innocent, ngo uri umuhungu muri karitsiye ufite impano. Ese yifite iyihe mpano muri make? Njye nanjyewe mfite impano yo kuvuga mu ijwi rya Mitutu. Ya Mitutu. Eh. Mpaye. Ese duhe sample, dusaporingaho gatoya nka Mitsutsu. Ese nta muntu yaguzaga icyatanu? Tubwire, tunyuriremo muri make ku cyatanu. Ndakubwira pe, ndakubwira. Aro saruba, ni Mitsutsu muvugana, nagira ngo ngurize icyatanu mwana, icyatanu. Iminota 2 pe, iminota 2 ndaba mpageze, reka nze. Umva nyine ndimo ndabikubwira, icyo cyatanu utacyeza kuri mobile money. Bahita bankata. Reka nze muhungu wanjye nasha. Ibyo urumva ko biba bibaye. Nakubwiye pe. Ese kugira ngo impano yawe ibashe kuzamuka nk'umuntu twumva ko ufite impano koko, wabuze iki kugira ngo impano yawe izamuke, cyangwa se hakorwa iki kugira ngo impano yawe tuyikuzakuze itere imbere? Buriya tubonye, ariko tubonye nk'abashoramari, abaterankunga bakadutera inkunga, twazamuka kandi tugakora video nziza zigaragara zikaryohera buri muntu wese, akazajya yishima. Nibyo nakomeza mbikubwira njyewe kandi. Mitsutsu, ivi na ivi. Buriya gahunda ngira muri mukubwira, buriya ugiye gukora gahunda y'ivi na ivi, ukagura ikindi cya Viagra, isaha yose ugakubita nta kibazo pe, isaha yose. Ako se Viagra, Viagra ni iki? Kiriya kinini ni kinini bita Viagra. Iki ni buriya cya Viagra, iyo kinyweye isaha yose ukubita nta kibazo. Ampaye. Nawe ujya uyikoresha se Mitsutsu? Buriya kinini cya Viagra pe, ngiye kugikoresha, ariko ndabanza nkambara nyine prudence, ariko nyine 3 kugira ngo imwe, kubera mba nanywa ikindi cya Viagra, nakoresheje imwe yacika, kuko iratinda iyo wakinyweye pe, iratinda. Hari ukuntu ajya avuga ngo ngomba kwambara 3, hano turi saa turi kimwe cyangwa 2. Ese koko asa Mitsutsu, ubwo nawe ujya ubikora ibyo bintu ra bya ivi na ivi? Iyi gahunda y'ivi na ivi, buriya gahunda y'ivi na ivi ni nziza, ariko nyine iyo ugiye kuyikora urabanza ukirinda, ariko kandi nyine ikazajya ugira gake gake. Ampaye. Ivi na ivi. Iyi ni ivi na ivi. Okay, ikibazo nakubaza se, nk'abandi bantu bafite impano babuze ukuntu impano zabo zitera imbere, ese hari location umuntu runaka yagushakiraho kugira ngo n'abakumva bazabashe kuvuga ati se uriya muntu ese niba afite impano, cyangwa se ugasanga ari nk'abandi bantu bafite ubundi bushobozi burenze ubwacu, ati uriya muntu afite impano, ni ihe umuntu yagushakira, yakubona ate kugira ngo impano yawe ayiteze imbere? Buriya njye nabikubwiye, ushaka wansanga mu murenge wa Rweru, mu isantere ya Mujweri, mu kagari ka Nkanga. Ariko buriya tuba turi benshi, buriya hari abantu benshi bagiye bafite impano zabuze ukuntu zizamuka kubera intuzi, ubushobozi bukeya. Ariko nyine buriya wowe kubera gahunda nyine buriya butajya muri gahunda y'ivi na ivi cyane, ariko nyine wabasha mukatuvuganira natwe tukazamuka. Yagusanga mu murenge wa Rweru. Mu murenge wa Rweru. Okay, ubwo abantu muri kureba iyi video turashyiraho nimero mwadushakaho kuri WhatsApp cyangwa se ahandi hantu hose mwadushaka kugira ngo duteze impano imbere, impano zanyu tuziteze imbere muri make. Ariko nyine buriya maze iminsi mvugana n'umukobwa w'i Buruseli, mubwira ukuntu nyine nanjye ngo i Buruseli, ngo za Buholande, za USA hose, ngo za Amerika no mu turere twose, ngo baratambuka bagakandagira amadolari, se nanjye bajye banyoherezaho nirireho nyabuneka. Okay, tugusezera cyangwa se tuhagarika kano kantu twari turimo, watunyuriramo akantu nawe ubona Mitsutsu yakoze nk'umuntu ukunda cyane, nk'umuntu wumva ko Mitsutsu ari we wawe, akantu yakoze mva kakagushimisha, utunyurizeho twumve. Okay, so ugiye kutubwira mu tuntu Mitsutsu yakinnye cyangwa se mu byo Mitsutsu yakinnye rwose, utunyuriremo muri makeya twumve koko niba wakigana Mitsutsu bya nyabyo koko. Nyine ngiye kubagaragariza ko Mitsutsu yakinye arya umugore wa bosi. Sawa sheri, sawa, turaza kuvugana naribe sawa. Mitsu, icyo ni igiki? Bosi, ni kanya ariko ndikubona cyabaye ikinyoni we. Mitsu, ko nari mfite umushyitsi, ubu nkwizera umushyitsi wanjye mugumiza aha ngaha n'icyo kintu cyawe. Bosi nyizera nta kintu ndamugira pe, nyizera ni irya nyuma pe, nta kintu ndamugira ariko ujye kunzanira ibinini.